Ishimwe cyane. Rero ndi umumama. Tukigera mu Rwanda, kuko navukiye i Burundi, nagize umugisha wo kubona umugabo byihuse. Amen. Ni ubuntu bw'Imana, nanjye nisanze nyine bigenze gutyo. Icyo Imana yaguteguriye ntaho kijya. Ariko imyaka maze muri urwo rugo, nahise menya icyo Imana yashakagaho cyangwa se yashakaga ko nkora muri urwo rugo. Nari mutoya, ariko ngeze igihe cyo gushaka ntafite ubumenyi buhagije, usibye ubwo nabonye iwacu, mbonera kuri mama na papa nyine ukuntu babana. N'ubu baracyariho kandi Imana ibaha umugisha. Ndabizi yuko bari buze kudukurikira cyangwa se bakaba badukurikiye. Ariko shima Imana ko nahageze ntiyantererana. Akaba ari byo rero nje kuvuga, kugira neza kw'Imana. Kuba nkiri muri urwo rugo, umwaka utanze aba nujuje imyaka 30. Amen, amen. Nje kuvuga ineza y'Imana. Sinatinze kubyara. Nkigera muri urwo rugo, uko kwezi kwa mbere nahise nsama. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ni umugisha n'ubuntu bw'Imana. Nahise nsama. Buri mwaka muraza kubabona turi kumwe. Ahubwo nibaze banyegere, nibaze. Amen, amen. Haleluya. Iri ni ishimwe ry'Imana. Baze guhagarara uko bakurikirana, murahita mubibona ko Imana yabigenje neza. Amen, amen. Imana yacu ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Hari abantu, kubera ko natuye muri uyu mujyi wa Kigali, nkorera muri uyu mujyi wa Kigali, mbyarira muri uyu mujyi wa Kigali, nkorera Imana muri uyu mujyi wa Kigali, ni ukuvuga ngo abantu benshi barabibonaga uko nsama, uko mwita. Hari abantu bajyaga bavuga ngo turifuza kuzabona uriya mubyeyi adatwite. Ariko Yesu yaje kubikora. Nanjye najyaga mbyibaza ko icyo gihe kizagera, ariko kiza kugera. Urugendo rwanjye rero ukuntu rwagenze: nkimara gushaka nahise ngira umugisha ndakizwa. Nkizwa nta mupasiteri wanyigishije, nta bavugabutumwa b'ubushake bagendagenda mu mazu wenda ngo aze iwanjye akomange ambwirize. Nkirizwa kuri radiyo. Amen. Nkizwa kuri radiyo, radiyo y'igihugu yajyaga ishyiraho indirimbo z'Imana kugira ngo zisane imitima y'abantu. Intambara yari ikirangira, ukumva indirimbo y'Imana imwe ikavaho indi ikaza, indi ikavaho indi ikaza, indi ikavaho indi ikaza. Niho rero numviye ijwi ry'Imana, numva nkwiriye gusenga, numva nkwiriye gushaka Imana. Ndeba ubuzima Imana impaye, ndeba urukundo n'impuhwe Imana ingiriye, nditekerezaho, ndavuga ngo ariko ubu kubaho umuntu adasenga, kubaho umuntu atazi Imana, numva meruka mu nzu y'Imana mbatizwa, numva meruka mu nzu y'Imana banshyingira, ndavuga ibi bintu ntabwo ari ibyo, ntabwo nkwiriye kubaho nk'inyamaswa kandi mfite Imana yandemye. Numva nkunze gusenga, nshakisha ahantu ho gusengera. Ndibaza urusengero nagezemo bwa mbere, najyaga mbona amabati maremare nkavuga ariko hariya hashobora kuba ari urusengero. Rwinjiramo, mbajije barambwira bati ni mu rusengero. Ntangira gukizwa gutyo. Rero mu kubaka urugo rwanjye Imana yampaye, iyo ntaza kuba mfite Imana ntabwo nari kubishobora. Iyo Yesu ataza kumpa agakiza ntabwo nari kubishobora. Cyane ko twajyaga tujya mu masengesho, abantu batanga ubuhamya, njye nakwisuzuma nkavuga sinakoze iki? Ariko burya tuba twarakoze ibyaha. Abantu bakavuga ubuhamya ukuntu bakijijwe, abasinzi, abakoze ibyaha bikomeye pe. Ariko mu nyuma naje gusanga impamvu Imana yatumye nyizwa ikampa agakiza kayo ko ari kugira ngo izanshoboze mbe mpagaze hano uyu munsi mbabwira ngo ntabwo byananiye. Imana ishimwe. Mfite impamvu ndimo mvuga ibyo. Nashakanye n'umugabo wanjye afite akazi katamwemera kubana natwe, kandi aho ari Imana imuha umugisha. Imana iracyaturinze kandi izakomeze iturinde, tuzasazane tubone abuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvuzi. Amen. Kuba rero muri ubwo buzima, uri muto, uri mwiza, nari mwiza ni ukuri. Murebe imyaka 30 maze, noneho mwibuke icyo gihe. Amen. Iyo rero ntaza kugira agakiza, ubu biba byarananiye, biba byaranze. Yesu yarakoze kumpa agakiza. Nahuye n'ibintu bikomeye bikomeye bikomeye. Buri mudamu wese tugira amarangamutima yacu. Uba wumva umugabo yaba hafi yawe, wataka ukumva aritabye, wagira gutyo ukumva mbese ari hafi yawe. Rero iyo agiye kure yawe uhura n'ibintu bikomeye cyane. Hari n'igihe utekereza, se narashatse mbivemo, se mbigumemo, ibi ni ibiki, bikagucanga ukayoberwa ibyo ari byo. Utagira ijwi ry'Imana ukaba wanyura ku ruhande ukabivamo. Cyane ko mfite iwacu n'umugabo wanjye we yashatse bafite iwabo, nari kugenda nkaba iwacu cyangwa se nkaba iwabo, mbese nari kubitegura neza. Ariko ikintu cyatumye nduhagararamo, kandi rikaba ari ishimwe ku mugabo wanjye, rikaba ishimwe ku bana banjye, rikaba ishimwe ku babyeyi banjye, haleluya, rikaba ishimwe no ku itorero ryanjye. Amen. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Yesu ni umwami. Haleluya. Yesu ni umwami. Yesu ararera, Yesu arakuza, Yesu arambika, Yesu aragabura, Yesu arasiga. Haleluya. Pfa kuba mu Mana neza, kandi buri jambo ryose ikubwiye uribike, Imana izasohoza amasezerano yayo. Rero murabona ko bamaze kuba inkumi n'abasore. Amen. Bakiri bato mbambika amasogisi asa n'amakanzu asa, mbasokoza ubushinyo busa, mbese mbategura uko mbishaka, mbabwira ntimupfukame mwese, bagapfukama. Muri ya myaka wenda ushaka kuba ugifite abawe biga muri za maternelle, iriya myaka ni myiza cyane. Ushobora kuba waragize amahirwe ukabasengera wenda bakiri mu nda cyangwa se ukiri umukobwa, ariko kuba waramaze kugera mu rugo ukagira amahirwe nanone ukababona, iriya myaka ni myiza. Jya ubatondekanya mu cyumba cyawe, ushyiremo urufunguzo, ubapfukamire, ubarambikeho ibiganza. Haleluya. Uhere kuri umwe, abo ufite sinzi uko bangana, ubatongere amasengesho. Haleluya, haleluya. Ubatureho ibyiza, ubasengere, ubundi witurize. Imana ishimwe cyane. Nuko rero nabigenje, kubera ko Yesu yampaye agakiza hakiri kare, nabasengeye bakiri abana batoya. Ndabasengera, ndabasengera, nkumva mfite nimba ari ifuhe, nimba ari ishyaka, nimba ari agahinda, sinzi ibyo ari byo. Numvaga naravugaga nti hato y'umugabo wanjye atazaza akabona nananiwe kurera abana. Mana, shoboza kuziba icyuho, shoboza kuba umumama nyamumama, nanjye naza azanshimira, kandi nawe uri mu ijuru uzanshimira. Imana ishimwe cyane. Nkasenga afite ibigeragezo bitandukanye, ariko Uwiteka akaza agaprovidinga, nkabona ibintu byose biri kugenda neza. Imana ishimwe cyane. Nta kintu nigeze mburana Imana, habe na gitoya. Mbona Imana iri kugenda ibakuza, na n'ubu ndacyasenga. Ntabwo umubyeyi ajya arambirwa. Ni ahantu tujya tugira limite ngo byarangiye, reka da. Ubu ugisenga, ugisenga, ugisenga. Ariko ni ukuri, icyiciro cyose tugezemo, mureke tujye duhora tugishimira Imana. Imana ishimwe cyane. Rero narabasengeye, mbasengera amasengesho ntabona uko mbabwira. Cyane cyane icyumba cyanjye nicyo cyari kibizi uko nabwiraga Imana. Mbona rero Imana iri kugenda ibakundisha ya Mana yanjye. Haleluya. Nta force nigeze mbashyiraho, nashakaga Mwuka Wera n'imbuto bambonaho aba aribyo bizabakurikirana. Kuko kumushyiraho imbaraga, senga, agira gutya, apfukama, babigenza gutya, murirushya. Mureke Umwuka w'Imana bari gukora. Amen. Ngo bazatumenyera ku mbuto zacu. Nimba barabonye mbana nabo, bakabona nta wundi mugabo nigeze ninjirana mu rugo rwanjye, bakabona nta tuntu tw'amanyanga nigeze njyamo, bakabona nabaye umumama mu rugo. Erega haleluya, ntuzatana akajya aca ku ruhande, rya sengesho ryawe rizajya rimukomanga, avuga ati: "Ariko ibintu ko ntabyo nabonye kuri mama, ko ntabyo nabonye iwacu?" Imana ishimwe cyane. Mureke twerere imbuto abana bacu. Muri uko gusenga rero, njye nashakanye n'umugabo tutari mu kirokore gutya, ariko igihe kiragera ngewe Yesu ampa agakiza hamwe no gusenga, bose baraza. Amen. Yesu azabazana. Ntabwo tuzaba imitwe, ntabwo tuzaba imirizo, sorry, tuzaba imitwe ku miryango yacu, ku gihugu cyacu. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Rero nabonye Imana igenda ibikora, n'ubu iracyabikora kandi izakomeza ibikore. Ikindi, abana b'abantu basenga, haleluya, abana b'abantu basenga mujye mububaha, mubitondere. Niyo wanabona ari gutana, amaherezo y'amana y'ababyeyi babo uzayibona. Haleluya, amen, amen. Buryo ko wubaha umukozi w'Imana, ujye wubaha, mba navuga n'abe bose n'ibyo byose. Buriya bariya abantu baba bashinganye, baba bafite ubudahangarwa, baba bafite amaraso ya Yesu. Mana we, sinzi ukuntu nabibabwira. Haleluya, Imana ijya iduha gukizwa neza, kuko ibi mvuga, ngiye mama wanjye yakijwe kera ndi muto, akadusengera. None dore byarankurikiranye, bikurikiranye abanjye, nabo ababo bizabakurikirana. Imbuto y'agakiza ni imbuto itabora. Uwiteka rero yabanye nanjye, no gutwara iminota myinshi, Uwiteka yabanye nanjye kandi aracyakomeje kubana nanjye. Ndi umugisha ku rugo rwanjye, ndi umugisha ku itorero, ndi umugisha ku gihugu kuko narakibyariye. Haleluya. Kandi nawe nicyo nkwifuriza. Agakiza kararyoha, sinzi ukuntu nababwira uburyo karyoha. Rero Yesu abampera umugisha. Nibyo nashakaga kubabwira. Ababyeyi batoya, mukunde gusenga Imana. Imana ntabwo izabakoza isoni, izabanezeza ubuzima bwanyu bwose. Yesu abampera umugisha. Ntibagende biyicariye. Haleluya.